numvaga nzaba umupolisi nagiye no kubyinjira biranga njya kuba umujandarume i Rwamagana buriya ndabemera bakabera ndabemera kuko hari icyo hari icyo bamariye abanyarwanda kuko bitabaye ibyo umuntu yajya ahura n'undi akamuha urushyi akumva ko nta umufate nta umuryoza icyo cyaha yakoze abana b'abakobwa cyane cyane yego n'abana b'abahungu bakeneye impanuro umuntu nakubwira akazi jya ubanza ubishungure ubishishozeho ubigiremo ubwenge niba uhuye n'abantu benshi ukagira umugisha wo kutandura wabicecetse reka nongere ngusuhuze kandi nkwifurize ibihe byiza we mukunzi wacu hano kuri Judy TV udukurikira uri mu Rwanda uri mu mahanga nkwifurije ibihe byiza aho bitameze neza nawe wihangane nagira ngo usabe kandi niba utarakanda subscribe uyikore nako kajambo k'umukara kanditse mu cyongereza cyangwa se sabone mu gifaransa ugakanda ukazogera kari ku ruhande kugira ngo ujye uri updated igihe cyose twaprodinga video nshyashya nk'uko bisanzwe rero ntago mba ndi njyenyine ndi kumwe hagira umuntu umufora muri comment mama ni muraho neza ngaho ndaho nawe urabibona ko umukecuru yafashe akabando ke ko mbona uri njya mbona mu bantu bazasaza sinjya nkubara kuko mba mbona uhorudo uri icyuki usaza gusa ahubwo ubu nagiye uwashaje ubu ngeze kuri esikariye ya kangahe nimanuka nuko nagiye uwakunyereka nko mu myaka yawe ya myaka 18 19 gutyo muri ya myaka ukuntu wakunyereka ukuntu wari umeze ko abasore batagonganiraga iwanyu oya igihe cyacu ntabwo ari uko byari bimeze wavugishaga umusore bikagenda bite igihe cyacu ntabwo abasore abahungu b'icyo gihe b'imyaka yanjye b'ikigero cyanjye ntabwo bari bene b'abasore bajya gutereta abakobwa bajya kugira gute no kukurambagiza byabaga ari ikibazo ni bya bindi bagendaga bakarambagiza ababyeyi akaba bajya kurambagiriza abasore babo hari ukuntu numvaga ngo kera umubyeyi aragenda akakurambagiriza akagenda akajya gushaka umukobwa kwa runaka mukajya kubona mutanaziranye oya habagaho umuranga kera akakuranga akakuranga ariko ubwo akakuranga biturutse ku muryango umuryango w'iwa akabaza umuryango w'iwanyu akabaza uw'iwabo w'umuhungu noneho ya miryango akayihuza akababwira ko icyifuzo cy'umuhungu icya cyifuzo cy'umuhungu akakibashyira ku miryango iwabo w'umukobwa cyamara kuhagera hanyuma umubyeyi ukubyara w'umugore akaza akakujyana mu mbere mu mbere ubwo ni he mu kwiki murabyumva ubwo ntabwo twamenye ibyo ari mu mbere ubwo ni muri salo cyane mu cyumba ubu hanyuma akakubwira akagutekerereza ati runaka wabonye aha waje aha buriya nta kindi kimugenza hari umuhungu wakubengutse ariko ntiyabashe kubikubwira niyo mpamvu haje umuranga none se ubwo ngubwo uwo muhungu ko kuri iki gihe uhura n'umuntu mukagirana urukundo nyuma mukazabyereka ababyeyi ubwo muhungu mwarakundanaga ari undi muntu umukurangiye urwo rukundo rukaba ari urukundo ego mana rukaryoha maze n'uwaguteruraga akakubirindukana mu bihuruka kuri ubu ngubu hariho icyitwa pasi ubwo pasi ni wo muranga wa kera muranga wa kera bitandukanye n'iby'iki gihe yabaga ari umuntu nyamuntu ufite ubumuntu none kuri ubu agatinya umugayo umugayo uzaturuka iwabo w'umukobwa ukamugaya cyangwa iwabo w'umuhungu bakamugaya ni ukuvuga ngo yaguherezaga umuntu yizeye neza ko afite imico myiza none se umuryango iwabo w'umuhungu cyangwa iwabo w'umukobwa hari abantu batari ibisambo bafite umuco muri make winjirayo waba ukomanga bagahisha agacumi inyuma y'intebe yaza no gutambuka akagahirika yanzu none se ubu mama ni kubona nyine byahindutse ubu ngubu dusigaye duhura iminsi ibiri
ka twabanye kabaye ubu nta kintu ubona bizangiza ku muryango nyarwanda ya minsi ibiri nyine cyane iyo mpamvu divorce zabaye nyinshi ubundi ubusaba bya biri guturuka mwana wareka nkumbwire iby'iki gihe nyine ni iby'iki gihe umuntu aramenyanira n'undi urese n'inyogoyo mu social media nuko buri muntu yafashe umuhanda we n'undi afatwe nuko njye ndibaza si imihanda izahura hewe nakumira ni ukuri ni ikibazo nakumira ariko byose nimumara kubishushoza mukabishungura abakiri bato muzahindura inyogo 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 wa wundi none se ko nakomeje kukwita mama Nike mama Nike ubundi ni uri mama Nike nyine koko cyangwa uri mama Nike muri filime cyangwa uriwe n'ubundi koko uri mama Nike mama Nike muri filime ariko ubundi amazina yanjye nitwa Mukakamanzi Beata okay Nike se n'umuhungu wawe cyane umuhungu wawe muri filime n'ubundi n'umuhungu wanjye muri filime nta yindi sano mufitanye ni ukuba turi abanyarwanda twese ariko mu nzu ntabwo duhurije umaze igihe kingana gute uri muri iyi industry ya sinema yewe ubuse nabara ko ushobora kuba ari nk'imyaka nka 13 14 ehe ufite ubunararibonye ariko mbere y'iyo myaka hari abanyamahanga bazaga gukinisha amafilime bakaza kuyakinisha ku bijyanye na jenoside yabaye mu Rwanda noneho rero nkakina mpfuka nk'umuntu muri Saint Paul cyangwa ya Saint Famille ubwo muri za filime za jenoside niho watangiriye niho natangiriye kumenya kamera buriya kamera iragora pe kamera iragora uzi ko hari umuntu ugira gutya kumva mfite amatsiko yo kunyuza gutya hari n'uwuyitunga amarira akaza cyangwa akaba yanatekereza urikiri umwana se hari ukuntu umuntu yakiri umwana aba afite inzozi akavuga ati nzaba minisitiri nzaba umuganga nzaba iki wakuze ukunda gukina filime cyangwa wabikunze ukuze nabigiyemo nkuze icyo gihe ayo mafilime nyine ariko njye numvaga nzaba umuntu ushinzwe umutekano ingabo wumvaga se uzaba nk'umusirikare nk'umupolisi numvaga nzaba umupolisi nagiye no kubyinjira biranga njya kuba umujandarume i Rwamagana baranyangira wazize iki utubaraga dushya sinzi barambwiye bati oya ntabwo byava umwana ibintu nk'ibyo ni cya gihe bari bakigendera ku myaka ariko iyo umupolisi si ubu tuba tukuzi nka mama Nike ntabwo tuba tukuzi nka mama Nike wasangamo amunzi tuba tukuzi nka Kabera ubwira ngo wagume mu rugo buriya ndabemera bakabera ndabemera kuko hari icyo hari icyo bamariye abanyarwanda kuko bitabaye ibyo umuntu yajya ahura n'undi akamuha urushyi akumva ko uri mu mufate ntawe umuryoza icyo cyaha yakoze abashinzwe umutekano tujye tububaha turanabasuhuje aho bari hose ndabasuhuje bumve ngo tububahe abanyarwanda ni ukuri pe tubasabire n'umugisha none se mama ni urabona hari ukuntu nko ku gihe cyawe wowe ujya gukina ibintu bya filime byari bitara navuga abantu bari batarasobanukirwa wenda kuri ubu uko imyaka igenda yicuma tugenda dusobanukirwa tukabona ko nta kibazo tukabona ko ari akazi nk'akandi ariko mbere byafatwaga nk'uburara cyangwa se nko kubura icyo umuntu akora cyangwa se hari ishusho nyine byafatwagamo nta bantu bagiye baguca intege haba ku ruhande rwa famiye cyangwa se mu nshuti zawe ngo bagende baguca intege bavuga ati ibi bintu ugiyemo n'ingano yawe ni iki ntabyo nta challenge wagiye uhura nazo ibyo ntabwo byabura mu bantu maze usibye n'icyo gihe n'ubu iki gihe turimo hari abakizi nk'ubu hari uwaza akakubwira ati ariko nk'umukobwa mwiza nkawe ubu wirirwa muri ibi uvuga amagambo wabuze icyo ukora koko wenga uhakaza ahubwo kandi akubeshya ashaka kukwambura ya ntebe wari ugezemo ya ntera wari ugezemo agashaka kukwereka ko yaguha akazi se
ugiye ntibijyane n'umutima n'ibyo ukunda senyine utabikunze ese bitanaciyemo bika byose birashoboka birashoboka cyane wagenda ntibicemo ntibikunda ha ni giye wagenda ntugashobore cyase ntibinaguhire ntibiguhire ariko abana b'abakobwa barashukwa cyane muri iki gihe akazi kabaye ingume akazi karabuze umuntu araza akagutuburira kubeshya akazi akakujyana ukisanga ugeze ahantu utari ubasha no kwigarura ni nk'iyihe mesaje waha abana b'abakobwa bahura n'abo bantu babashukisha akazi ni abana b'abakobwa cyane cyane yego n'abana b'abahungu bakeneye impanuro umuntu nakubwira akazi ubanze ubishungure ubishishozeho ubigiremo ubwenge hari ukujyana akanakubwira ati wenda sanze ukora akazi ko muri resitora sanze ukora akazi ko muri kantine ati ngwino njye kukwereka aho wicara aho ibitangaza cyane ariko mbere yo kumva icyo gitangaza ukurikiye se wabanje nawe ukireba hari n'abari kubikoresha bashaka kwiba akagutuburira ati nkubone ngiye byambayeho ibi ndi kukubwira umuntu ahamagara mama wanjye aramubwira ngo ku kibuga cy'indege ngo hari akazi ngo k'ibihumbi bari baratanga 1500 ati surinde ati ndi nitwa Anje ubwo mama atangira gutekereza Anje nuwaha nuwaha finally ikintu cyaje kunyereka ko ari abatubuzi barambwiye kugira ngo uhabwe ikarita ngo uzajya wishyurirwa ngo utange 2020 akazi nyakazi nta kwa karuswa niba ugiye mbere ya byose umuntu aguhamagariye akazi akakwa karuswa ako ntago ari akazi kaba kapfuye biba byarangiye biba byamaze kugaragara ko ari ubwesikoro kuko akazi nyakazi ntago ugatangira ruswa ese ruswa niba igihugu cyacu kitayemera wowe urayitanga nkandi ese nyine ni ikibazo ikindi kandi abana b'abakobwa bagomba kumenya ko abantu benshi bitwikira icyo kugira ngo abashe kubona uwo yangize noneho rero hari ukwitwikira icyo cy'akazi hagezweho noneho kwitwikira ikintu cyo kutubwira ngo nzagushyira amago niba niba dusigaye twaragumye turi benshi simbizi abasore b'iyi minsi basigaye baza kugutereta akubwira tageti gushyira mu rugo yaza yamara guteraho gatatu numenya hanyuze ubwo rero biteye agahinda biteye umubabaro kumva umuntu ashobora kukubwira ati ngwino njye ndashaka kugutunga ndashaka kugira umugore ese kuki wumva ko agutunga wowe wamutunze ariko ese wamugane ko twahawe ijambo ntabwo ari nka kera batubwiraga ngo uramenye ntujye ku ihene ngo ntujye ku ihene inyamuka zigaburira umugabo akazirya ntabwo wowe wemereye kurya ku ihene kera ntabwo wari wemereye kurya ku ihene karabaye kugira ngo none se ko ari ibyo byose nyine ni umuco ubwo nuko babivugaga ubwo bwari ubusambo ariko nigeze kumva ngo kera ngo hari ngo umugabo yabaga afite ibiryo bye ngo undi muntu atamwe twiza nyine twiza tw'umugabo ugasanga umwana nyine wamugize wabaye nk'aho bashyira hirya ariko ubu ngubu byarahindutse namwe rero nimugendane n'igihe mugira ubwenge umusore araje arakubwiye ngo aragukunze arifuza hatera hacaho iminsi ibiri ati ndifuza ko tunabana duhure tupange rwose ati mu kwezi kwa kangahe ubukwe gira ubwenge gira ubushishozi we mukobwa umenye ko uriya muntu ashobora kuba ari wa wundi wakubonye abona atazabona uko azajya akubona uko yishakiye gira ubwenge hanyuma agaseke ukomeze ugapfundikire tukiri kuri icyo cy'agaseke se ko bisigaye bigoye kubona agaseke gapfundikiye muri iyi minsi urabona buriya hakorwa iki bisigaye bigoye ariko ni ikibazo umwana asigaye agira imyaka 14 ako gaseke ntakakifitiye nyine ni icyo kibazo cy'uko umusore ashobora kukwereka ko kukubeshyeshya ese nk'umwana w'imyaka 14 koko ubwo kugira ngo ako gaseke kajye gupfunduka ko ngo abatarageza n'igihe cyo kuvuga ngo gushaka akazi ngo tuve ngo niko bagendeho
aba atara nkanje ubungu ushora kuza ukambeshya urugo ariko se nk'umwana w'imyaka 14 wowe imyaka 14 we baramubeshya bamubeshya iki nta rugo nta rugo nta kazi nta kazi nurukundo bamubeshya ubwo se urwo nurukundo ko sansigaye mbona abana b'imyaka 14 13 batwite niyo mpamvu rero twese hamwe tugomba guhuriza hamwe imbaraga n'ibitekerezo tukegera abana tukabigisha hajyeho urubohero niba ari urubohero niba ari iki ibyo ngibyo buretse ubwo ibyo ngibyo turaza kubigeraho tukabegera tukabegera ntuvuge ngo ntago bindeba uriya ntavuge ngo ntibindeba twese tugahuriza hamwe tukegera urubyiruko rwacu urubyiruko rwacu mvuga rwangirika bikambabaza nabo bana b'imyaka 14 ntacyo ashukishwa nta rugo ashukishwa nta kazi ashukishwa umukobwa mukuru we bamushuka kenshi bamujyana ku kigare cyo kuvuga ngo akazi urugo zagushyira mu rugo muri no minsi ibyo kenshi abana bazira ariko njye mbona twebwe nk'abantu bakuru tugomba kwegera bari abana bacu bato tukabaha impanuro tukabigisha kugira ngo emwe abantu tukagira icyo kintu cy'ubukangurambaga ku bana bakiri bato kuva ku myaka 20 kujyana hasi ariko cyane cyane abana b'imyaka 13 kugeza kuri 17 18 gutyo ntago baba bafite gutekereza cyangirira akamaro cyangwa cyangirira nabivanamo ingorane inayo mpamvu buri muntu wese agombye kukigira iki tukigisha abana bacu kuko ni rwo Rwanda rw'ejo nukuri twe turabyina tuvamo nawe ejo uzaba ubyina uvamo navuyemo ngiye ese inyuma umusigi iki n'umubare munini w'abana bafite ubwandu bwa sida w'abana n'ubwandu bwa sida usigaye ari umubare w'abana bato muri iyo myaka 10 na 10 ni ikibazo nyamara kandi gikomeye urabona uwo mwana mutoya w'imyaka 16-17 ahuye n'umugabo mukuru aramushutse wa mugabo nta n'ubwo urebe ko hari igihe umuntu ashobora kugira ubwenge buke bene abo bantu ubwenge buke bubamo cyane ntashobora gutekereza ati wa mwana yaranayivukanye yego hari umwana urinda b'inkumi yiga akarangiza yarayivukanye cyane icyo gihe iyo agiye kuri uwo muntu mu nzira zidafututse na mugenzi we niho akura ubwandu kandi yibaza ngo wa wundi aracyari muto ubura nta bantu benshi ngo yahuye nabo ngo aracyafite amaraso mazima ntakamenye ko wa mwana yivukanye bantu mudukurikiranye rwose muramenye mwikwangiza isi mwikwangiza ejo hazaza h'igihugu mwikwangiza ingirakamaro z'ejo nimuhure nabo ahubwo mubahe ijambo ribasunikiriza ribaha ejo hazaza uko babaho nuko bagenda ahubwo se hari ikintu ndi kubona gisa nkaho kiri gufata indi ntera muri iyi minsi ntekereza ko ari nacyo gishobora kuba gituma abana bishora mu busambanyi nta mwana ugishaka kuba iwabo abana usigaye ugira imyaka 13 umukobwa ukajya ko nahise atorongera agiye muri geto asanze bagenzi be cyangwa se nawe aragiye akubitanye n'icyo kigabo kirayimukodeshereje cyangwa se umwana akajya ku ishuri ababyeyi bakamuha ibikoresho byose bazi ngo umwana agiye kwiga we akagenda akajya yibera hanze igihe cy'amashuri cyarangira akagaruka atubura ngo ariga sinzi niba ujya ukurikira urunana uriya mwana wangiritse yangijwe n'uwitwa Jackie ibyo bintu bireze cyane ese ubona leta yo yakora iki kuri ibi bintu ikibazo nyakunda kukibaza bakambwira ngo leta ikwiye kugira icyo ibikoraho se ahanini buno birareba leta cyangwa birareba ababyeyi umva rero nkubwire buriya ntawirebera ntawirerera nta n'uwihanurira leta ni wowe ni njyewe icyo gihe leta ni njyewe uzarebera bya bindi nkabihisha nzaba nishe igihugu cyanjye nzaba nishe n'umuntu ejo w'ingirakamaro mu gihugu cyanjye yego tubere ijisho b'abana
bashukwa nakubwiye ko umwana nkuriya kenshi adashukwa n'umuntu umuruta kubera ko amuha amafaranga cyangwa asamuha ubwenge azamwigisha agira ati amusuka kugira ngo amwangize icyo gihe tubijisho rya babana niba uturanye n'umuntu ukabona wa mwana ari muri iyo geto arakwishyura amafaranga uri nyiri urugo nyiri igipangu arakwishyura amafaranga ngo nuko akwishyuye ntugire ikirenze ntugire amakenga ya wa mwana cyakoze barandira amakenga ya wa muntu uhinjira nta muntu wafata amafaranga ari umubyeyi w'umwana ngo ajye kumukodeshereza za geto ntago bishoboka ahubwo ubwo wakagombye kugira amakenga ukavuga uti aha hantu hari umuntu uhaza nibazanana ninjoro nibazana ryari ariko ngomba kubimenya icyo gihe ukamukurikirana nk'uwawe ukabera ijisho wa mwana ukabera ijisho igihugu igihugu ni njyewe ni wowe niba tutarebereye babana ese burya igihugu kizabimenya gute kandi wowe uturanye na wa mwana yangizwa amanywa na nijoro ukabihishira ukabiceceka nta nubwo byazigira bimwe kandi uriya mwana cyazamugaruka nawe ni nk'aho uri umufatanyacyaha usubije neza kabisa none se hari ikindi kintu reba ibi bintu bya social media abantu hari abantu baharaye kumenyekana reka ariko mbivuga ko kumenyekana ni sawa ni byiza ko abantu bakumenya ukaba umustari ariko se nk'aba bantu baba mama umumama ungana nkawe cyangwa se unakuruta akagenda akajya hariya kuri social media ngo arashaka kumenyekana akajya kuvuga sinzi ijambo igishegu niba ukizi ariko ibishegu navuga ni amagambo atameshe bavuga ibitsina mu mazina yabyo ibintu nk'ibyo ngibyo nk'aba bantu bajya kuri social media bakavuga ibintu nk'ibyo wabavuga hiki kugira ngo bamamare ibyo byose twakagombye kumenya ngo umustari ni iki kwanza uko kumenyekana bibyaze umusaruro bibyarire umusaruro abakukurikiye abakureba umunsi kundi utiyandarika utavuga ubusa biriya mbyita kuvuga ubusa ya kuko niba umuntu atinyuka akavuga ijambo ese wa mwana ukukurikiye ukureba amanywa na nijoro aragukuraho iki araseka ibyo uvuga ariko mu mutwe nta kintu asigarana muri we arasigarana bya bintu byo kumusesa gusa aseke kuko abana bakiri bato bakunda guseka cyangwa se n'abantu bakuru bamwe barisekera ariko ntabwo iryo jambo ubwiye umuntu umwana ntacyo rimumarira urabona nk'uko nkubwiye nti tube ijisho ry'aba bana ye kwangirika tubareba wa mwana uzabireba azavuga ati wa mubyeyi imana nyagasani ati nibeshye nkiboge kariya yamvumbura yambona ibintu nk'ibyo ubwo rero abantu nk'abo ntacyo bimaze nta nk'abafata ubuzima bwa ubundi yakagombye kuvuga ati ndamenyekana ntanga umusanzu rwambyaye ntanga umusanzu ku rubyiruko nk'uko tuvuze tuti hari umuntu wibeshya ngo agiye kwangiza umwana ahubwo agashiduka wa mwana amwangije umwana yarayivukanye ugasanga yangije umuryango wose ubwo bwandu afite imyaka 15-16 aratoshye kubera ko akiri muto nyine wa wundi nawe agakonkoboka hariya ati ngiye kwamugiza umwana wa runaka ahubwo agashiduka ari we yangije nawe agahindukira akahereza umugore we umuryango rero niyo mpamvu mvuga niba tumenyekanye tuba urumuri kuri bagenzi bacu tuba urumuri ku bo dusanga n'abazavuka ejo kuko social media ntabwo isaza umuntu ashobora kuvuga ijambo na nyuma y'imyaka 30 umuntu yashaka kurigarura akarigarura tugarutse muri kariyeri yawe se ni iyihe filime wakinnye ukunda mu mafilime yose wakinnye ku buryo banakubwiye ngo ufate filime zawe zose wakinnyemo ati tugiye kureka filime wakinnye
iyo wahitamo ngo bakwereke zose ntago napfa kuvuga ngo nahitamo cyane harimo n'izibutibuka kuko zo harimo hari nka filime zo narebye ndarira kandi nawe ikinnyemo utibuka ko ari wowe ndarira ndarira byari ibintu by'izurungutrana by'umuryango umwana w'umukobwa ahumanya mukuru we yendaga gukora ubukwe yamaze no kwambara ikanzu y'agatimba aje kubimbwira iyi filime yitwa ngo iki aje kubimbwira nange ngwa mu kantu nyine ngwa muri koma umwana nawe abibonye atyo ati maze umuryango nange ntacyo sigariye nawe arirangiza yiha uburozi iyi filime yitwa ngo iki twaba tutayikorera publicite ngira yatagutse wanze kumwamamariza nuko mayi ubwo rero icyo nakubwiraga tuba urumuri ubundi kumenyekana k'umuntu byakabaye ibi byarira abandi umusaruro bikaba byarira umusaruro haba n'abazavuka bakazavuka bakura bareba cya gihangano yego bakakivanamo inyigisho bakakivanamo isomo ntibakirebe ngo kibi kibuza buriya mu buzima nangu umubyeyi yaba umugore yaba umugabo ujya kuri social media rwose bantu mudukurikiranye social media si yo gupfa kujyaho uvuga ibyo ubonye ugire gute social media niyo kujyaho ugatanga message yakubaka buri muntu wese yego muvandimwe urajya hari ukavuga umugore wawe uko byagenze uko byaciye uko byaciye nyamara wa mwana mwabyaye mukamwirengagiza wa mwana nabibona social media ntisaza ibintu binyuzeho byose ntibisaza ni ukuvuga ko umwana nabibona bizamutera igikomere abe victime yabyo nta ruhare yabigizemo rero twitonde kujya hariya kuri wambonye nkandariko twashakanye nkandarika umuturanyi nkandarika ntacyo bimaze wa mwana nakura bizamukomere bikunze bizamugiraho igikomere uko byagenda kose azabibona namara kumenya ubwenge nawe uzatangira kujya kuri social media bibone avuge atari kuburiye umubyeyi wanjye yavugaga iki yavuze ibiki se buriya bifitiye iyihe nyungu abanyarwanda no kumva ko mama wari kuvuga amabanga y'urugo rwose rw'iwanyu ntabwo byabura kugukomeretsa ntabwo byabura twa twizere ko umuntu udukurikiye wari ufite icyo gitekerezo ukumva ko ibibazo byawe biri bukemuke kuko wafashe inzira ukajya imbere kuri social media ukajya kuvuga ibyo ngibyo ukajya kuvuga ibibazo ufitanye n'umugabo reka twizere ko iyi message yumvise nibagabanye hari igihe kimwe mu gihe cyashize haciyeho nk'imyaka nk'itatu ine nigeze kubona ikiganiro mu mama avuga ngo yaryamanaga n'abagabo yaryamanye n'abagabo 300 hanyuma noneho rero nanjye sinzi ikiganiro ahantu nagiye kugira ikiganiro ndavuga nti ibi ngibi bicike leta ibice ibyo biganiro ntabyo dukeneye ntabwo dukeneye ko abana bacu babibona umwana umuntu arajya gutanga iyo message se urumva aho iganisha abana bacu ni ukuvuga ko n'umwana azavuga ati nanjye nzaryamana n'abantu nkabo uriya ko yaryamanye nabo kwakiriho ko atanduye umuntu wo kuvuga ngo yahuye n'abantu nkabo ngo ntiyandura kandi ngo uvuga ko agira gute arashaka gusora kandi hafi ya bose bavuga ko batanduye bakunda kuvuga ko batanduye kuki satana avuga ko yanduye ntawe ndumva nanjye ndanduye ngo yahanduye ngo nahuye n'abantu bangana gutya ndandura ntawe urabivuga ariko iyo message ntayo tayepe nayiciyemo umukato kuko ntacyo yatubwiriraga abana banjye buriya ntacyo yababwiraga niba uhuye n'abantu benshi ukagira umugisha wo kutandura wabicecetse ni amahirwe urigisha uwa mugenzi wawe urigisha umuryango wawe iki yego pe ntacyo wigisha kandi bireze niba uvuga uti nahuye n'abantu
ese waryumyeho kubora koza amabara wagize amahirwe ntiwandura ntiwandura ese shima imana urekeraho ureke kunyanyagiza yambu turi kugenda utera utera wereka abantu ko guhura n'abantu benshi ushobora kutandura kandi ushobora ndumva ari nkayo nkiyo message n'ukundi kumenyekana kuba umustari nibyo ibyo byose bera bagenzi bawe urumuri we kubabera ikibazo we kuba ikibazo muri societe nyarwanda ahubwo ubigisubizo uja kugana umwakire se kuba umustari kuba umustari urona aho unyuze hose buri wese mama ni karatambutse mama ubu wiyumvuta iyo uri kugenda mu nzira ukabona abantu bose barakuza muri wowe bombi bigushimishije uba wumva hari n'ukuntu nyine abasitari bo baranihisha ubundi se wowe bigeze wihisha njyewe ntabwo njya nihisha mba numva ari umugisha niba umuntu aje akambona akambwira ati ndagukunda ndagukunda wa muntu ndamwubaha n'uw'agaciro kuri jye kuko aho ngeze niwe wangize wa musitari niwe watumye menyekana uburyo rero yatumye menyekana ntabwo nabitesha agaciro mbiha agaciro nkagerageza kumwubaha no kumwumva mama ni tugize ikiganiro kiryoshye pe ngiye ku ruhande rwanjye ndi n'umufana wawe subizi n'umufana ngira ikintu ubwira abafana bawe bari gukurikira Jury TV none ahangaha ariko hagati aho ahubwo kuki utambajije aho ntuye kuki utambajije aho mvuka bibwira abafana bawe bafana navutse kuri Muhazi ni ngisamake ni nayo mpamvu nabaye ntyoza mu uzi no koga koga ndabizi ariko ku Muhazi numva iyo ari yo byose mana reka nzatembere yo ndebe ukuntu hameze sindahagera njyewe ariko numva bahavuga cyane ngo ku Muhazi kuri Muhazi ni amazi meza ariko ni n'amazi yo kwitondera akunda kuba ukandagira ku mwaro wakugira imbere gato ukumva habaye harehare cyane inyuma haba ari hagufi hagati ni habi ariko uzi koga ndabizi baba ni reka tuzanyane koga uguwe wadumba guza ukantera amazi mu maso ntabyo nzigiye bano mudukurikira ndumva bamwe muzi kudumba reka tuzakora ikiganiro kuzadumba guza kadumba guza reka tuzakora ikiganiro gikurikira tuzagikora turi kuri piscine koge kuri piscine hariya ahubwo tuzajye kuri Muhazi mpaye nkakore Muhazi se cyangwa naribi wa mugari tuzajye kuri Muhazi mu rugo turobe n'amafi uzi kuroba ntabyo urabizi se nabyo uzi gufata umuseke ugashyiraho inshundura ugashyiraho akuma kigondoye ukanaga mu mazi ya samaki kazi ibyinagira iziko ugashyiraho akantu ari kwiza kurya ahubwo se muri ibyo byose agize ngo icyo nzi ni igihe uyu samake niyo abana b'iki gihe muzi wapi nawe umuseke reka rero nkubwire kuvukira mu mujyi ni byiza ariko iyo unaroye ubusanga umuntu ntacyo azi ni ukuri ni ikibazo nk'aho mwana babajije Indabire ngo Indabire ni ibi ndamusuje ureba mu minsi w'Indabire bahise banamuhimba Indabire ntawabarenganya buri muntu ashiduka yisanga afite aho yavukiye runaka ntawe uhitamo ariko nagira ngo mbwire abadukurikiranye ni ukuri kuvukira mu mujyi ni byiza nta bahavukiye batantera ibuye ngo ni bibi ariko ntabwo umuntu abaza utuntu twinshi ariko iyo umuntu yavukiye mu cyaro abaza utuntu twinshi dusoza reka mbanze ngushimire mbere ya byose mbanze ngushimire ko wafashe umwanya wawe ukaza hano kuri Jury TV nshimire n'umuntu wakurikiye iki kiganiro byanze bikunze umuntu wagikurikiye harimo inama nyinshi kandi zakubaka ngaho mudusoza nyine icyo numva ushaka kuvuga
icya mbere nabwira abadukurikiye bakobwa bacu bahungu bacu umuntu yikwereka ko rwose agiye kugutunga kuko nawe ubwawe uzi kwitunga ariko bakobwa bacu mwiha agaciro abo bahungu bababwira kubatunga mwebwe se wagiye ukamutunga ahubwo ariwe ntacyo akurushije ntabwo akurusha gukorera amafaranga ntakurusha gukora rero ntacyo bagomba kubakangisha ngo barashaka kugushyira mu rugo ariko urwo rugo da kugukangisha kugushyira mu rugo akenshi aba ari umushukanyi akabanza akakurya umugenda yagusoza nuko ubwo bikarangira kubwiye ati igendere umenye nanyu umuntu yacakanga igisheke murakizi igisheke uragitonora ukagicakanga ibikatsi ukajugunya hariya mwirinde kubi bikatsi by'abahungu icyo kintu mukirinde baraga bacakanga bakabanaga hariya kubera iki muri abanyabwenge abakobwa bacu muri abanyabwenge muzi gukora ntabwo babarusha gukora abahungu cyane cyane kubi imirimo yose umukobwa arayizi nta na kimwe abahungu babarushije bibagira rero nk'icyo gisheke bacakanga bakanaga hariya ngo yarangiza akakubwira ngo agiye kugutunga wowe se wamubwiye ko uzamutunga ko ntacyo akurusha suko icyo iyo ako kantu hanyuma rero bahungu bacu namwe mwirinde kuba abashukanye dore niho hahandi usanga umuntu ahuye n'ibibazo bitari ngombwa urashuka umwana w'umukobwa umubwira ngo muzabana muzabana kubera iki ukamurya utwe wamara kuduhenantura cyangwa ukanamutera inda n'ibyo byose utanashoboye kurera umwana ibyo bibazo byose urigerekaho iby'iki soko rero inama yari iyo kandi ibijisho rya mugenzi wawe ibijisho ry'umuturanyi ku mwana we kuko ntiwamenya ikindi kandi murusheho kutuba hafi ababakuriye mudusazishe neza mwumva impanuro tubabwira ngaho rero amahoro y'Imana abane namwe urakoze cyane.